Mwiriwe, ndabasuhuje. Reka tuvuge gato ku birambuye ku mahame yasinywe na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda, ariko tuvuge ku bigendanye n'ubufatanye bw'ubukungu. Murabyibuka ko u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byashyize amahame aganisha ku bufatanye mu iterambere ry'ubukungu babifashijwemo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aya ni amahame yasinyiwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku itariki ya 1 Kanama, aho u Rwanda rwari ruhagarariwe n'umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda Antoine Marie Kajangwe. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yo yari ihagarariwe n'inzobere mu rwego rw'ubukungu, mu gihe Amerika yo yari ihagarariwe n'umujyanama wayo mu bufatanye na Afurika, Masad Boulos. Uyu muramuzi. Ariko nk'uko Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Amerika ibisobanura, aya mahame agaragaza icyerekezo gihuriweho mu gukemura ibibazo bimaze igihe mu karere ka Afurika y'ibiyaga bigari ndetse no guharanira iterambere rusange. U Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuri iyi ngingo byiyemeje kurwanya no gukuraho burundu ibikorwa binyuranyije n'amategeko bijyanye n'ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro, kuko bigaragara ko bigira uruhare rukomeye mu guhungabanya amahoro, umutekano ndetse n'imiyoborere myiza mu karere. Ibi bihugu byombi bihamya ko iterambere ry'urwego rw'ingufu n'ibikorwa remezo ari ingenzi ku iterambere ry'inganda, cyane cyane mu rwego rw'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro ndetse no mu iterambere n'imibereho myiza y'abaturage b'ibihugu byombi. U Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo byiyemeje gushakisha ahantu byafatanya, cyane cyane mu bikorwa remezo mpuzamipaka, ibyanya by'inganda bihuriweho, ubukerarugendo bwambukiranya imipaka n'amasoko mpuzamipaka, hagamijwe ukwishyira hamwe kw'akarere n'iterambere rirambye nk'inkingi y'amahoro arambye. Reka tuvuge akantu ku kandi. Nko mu rwego rw'ingufu, u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ibi bihugu bishaka gukorana kugira ngo byongere umusaruro w'ingufu z'amashanyarazi zitunganywa, kugira ngo ibikorwa by'inganda n'abaturage bose b'ibi bihugu bigende neza. U Rwanda na Kongo byagaragaje ko ku bufatanye n'ibindi bihugu byo mu karere, hanashingiwe ku igenamigambi ry'umuryango wa Afurika yunze ubumwe, bizifatanya mu mushinga wo kubaka urugomero rwa Rusizi ya 3 no gucukura gaze metane ku kiyaga cya Kivu, bigakorwa mu buryo burambye. Ku ruhande rw'u Rwanda, umushinga wo gucukura gaze metane mu kiyaga cya Kivu waratangiye, ndetse ugeze ahashimishije kuko u Rwanda rwatangiye no kurubyaza ingufu z'amashanyarazi, yatangiye no kugezwa ku muyoboro mugari. Ku bikorwa remezo, u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yiyemeje gufatanya mu kubaka ibindi bikorwa remezo bifitiye akamaro kanini ibihugu byombi, cyane cyane ibyo mu rwego rw'ubwikorezi, ububiko bw'ibikoresho, ibijyanye n'isakazabumenyi ndetse n'itumanaho. Hari n'ibindi birimo nk'amasoko ndetse no kureshya abashoramari ngo baze bashora imari cyane cyane mu mishinga migari y'akarere. Ibi bihugu byagaragaje ko iyi mishinga igomba guhuzwa n'umuhora wa Lobito. Uyu muhora uzubakwamo umuhanda wa gari ya moshi uhuza icyambu cya Lobito ni muri Angola na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse na Zambia, kugira ngo woroshye ubwikorezi. Uyu ni umushinga mwiza kandi unashyigikiwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu nawo urashoboka hagati y'ibihugu byombi. Si ibi gusa, kuko Kongo n'u Rwanda mu masezerano byagiranye harimo n'imicungire ya parike n'ubufatanye mu by'ubukerarugendo. Kongo ifite parike y'ibirunga, n'u Rwanda nako nuko bimeze. Impande zombi rero zitegerejweho gufatanya hagamijwe kongera imbaraga mu bikorwa byo kurengera ibidukikije na parike, cyane cyane ku bice bihanamo imbibi, ndetse ibi byose bigakorwa hubahirijwe amahame ya siyanse ajyanye cyane cyane n'urusobe rw'ibinyabuzima. Izi mpande zombi zanemeranyije kandi gushyira imbaraga no gushyiraho uburyo bwo gucunga umutekano buhuriweho mu bice bihana imbibi, hagamijwe kongera cyane cyane icyo twakwita nk'imikoranire mu kurwanya ibibazo byugarije za parike, cyane cyane izi parike z'ibirunga. U Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kandi bazashyiraho n'uburyo bw'imikoranire butuma ba mukerarugendo bambukiranya imipaka barushaho gutera imbere mu buryo burambye, kandi ngo buri gihugu kigashyigikira ikindi muri iyi gahunda. Iki ni ikintu gikomeye. Ibihugu kandi byemeranyijwe ko no mu rwego rw'ubukerarugendo hagomba kwinjizwamo abaturage mu bikorwa byo kububungabunga, urumva, kandi bakajya basaranganya umusaruro uvuyemo. Ku ruhande rw'u Rwanda rwo bisanzwe bikorwa ko abaturage basaranganywa inyungu yavuye mu bukerarugendo. Ku
ubwo bufatanye nibuza hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo no ku baturage ba Kongo niba bitakorwaga iyi ntambwe nayo izaterwa. Ntabwo twavuga ibikubiye mu masezerano y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyane cyane ku mishinga minini ngo twirengagize ubuzima rusange. U Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo byitezweho gufatanya cyane cyane mu bikorwa by'umwihariko byambukiranya imipaka hagamijwe gukumira ikwirakwizwa ry'ibyorezo no guteza imbere urwego rw'ubuzima. Iyi ni ingingo ikomeye cyane ko muri iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hakomeje kugaragara ibyorezo bitandukanye birimo za Ebola ndetse n'ibindi. Ibihugu byombi ariko ngo bizajya bisangira cyane cyane amakuru mu guteza imbere ubushakashatsi ndetse n'amahirwe mu by'ubucuruzi bushingiye kuri serivisi z'ubuzima. Aha ni ugusangira ubunararibonye. Hari ingingo yindi ikomeye ibihugu byemeranyije yo kubyaza umusaruro ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Ibihugu byombi kuri iyi ngingo byiyemeje gukorera mu mucyo, mu cijambo cyangwa se mu cy'umurongo ku ijambo, gukorera mu mucyo mu bigendanye n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro ndetse bikanafatanya muri urwo rwego rw'ingenzi mu by'ubukungu. Byiyemeje kandi gufatanya no gukumira kwicukurwa n'icuruzwa ry'amabuye y'agaciro bidakoreshwa n'imitwe y'iterabwoba mu kwigwizaho umutungo. U Rwanda na Kongo baniyemeje gufatanya mu gushyiraho urwego rw'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro rukorera mu mucyo, kuva ku icukurwa ry'amabuye y'agaciro kugeza ku icuruzwa ryayo, bakagenzura ubuziranenge n'inkomoko y'ayo mabuye y'agaciro ko ntaho hahuriye n'imitwe y'iterabwoba. Ibi bihugu bikavuga ko ngo bizarushaho kongera agaciro k'uru rwego ndetse binatuma ibihugu byombi birushaho kubyungukiramo mu buryo buhuriweho bw'ubukungu. Iyi ngingo ariko kandi bizajyana no kuvugurura ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro bukorwa mu kajagari kugira ngo uru rwego rurusheho kwaguka. Si ibyo gusa kuko ngo hazanashyirwaho n'ingamba zihuriweho mu rwego rwo kurwanya ruswa, ubucuruzi butemewe n'amategeko mu rwego rwo kurushaho gukorera muri wa mucyo. Impande zombi ariko zinemeza ibijyanye no koroshya urujya n'uruza rw'abantu n'ibicuruzwa rukorwa hagati y'imipaka y'ibihugu byombi. Kuri iyi ngingo ibihugu byombi byiyemeje gukorera hamwe muri rwa rwego rwo guteza imbere urwego rw'ubucuruzi ndetse n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro ku buryo bishobora no gukurura ibigo mpuzamahanga bikarushaho gushora imari mu bihugu byombi. U Rwanda na Kongo bisanzwe bifite umutungo kamere w'amabuye y'agaciro. Bose barashaka kureshya abashoramari mpuzamahanga kugira ngo babashe kuza muri ibi bihugu gucukura no gutunganya n'ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro. Indi ngingo tutakwibagirwa mu zasinywe hagati ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda n'andi mahirwe ibihugu byombi bishobora kurebamo cyane cyane ari mu bufatanye. U Rwanda na Kongo ibi bihugu byifuza gushaka izindi nzego byakorana cyane cyane bishingiye kuri aya mahame kuko ngo biyabona cyane cyane nk'urubuga ruhoraho rwakomeza kubifasha mu iterambere rihuriweho ndetse no mu bwigenge mu bigendanye n'ubukungu. Mu yandi mahirwe rero ahanzwe amaso harimo nk'ay'ubufatanye mu guteza imbere ibikorwa remezo cyane cyane iby'amazi, isuku n'isukura, ishoramari rishingiye ku buhinzi n'ubworozi, uburezi, siporo ndetse n'imyidagaduro. Nk'ibihugu bihana imbibi ku buryo bworoshye ndetse abaturage babyo bagendererana ku buryo bworoshye, uyu mushinga washoboka kandi wagirira akamaro ibihugu byombi. Abantu benshi rero bari kwibaza ngo nyuma y'ibi biganiro cyangwa nyuma y'aya masezerano ni iki kizakurikiraho. Ubufatanye mu by'ubukungu ni ingingo y'ingenzi cyane kandi ni imwe mu ngingo zikubiye mu masezerano y'amahoro ya Washington. U Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byagiranye ku ya 27 Kamena 2025 babifashijwemo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibyo twabivuze. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga ariko w'u Rwanda Ambasaderi Olivier Nduhungirehe ku ya 30 Nyakanga yasobanuriye abagize inteko ishinga amategeko ko n'ubwo iyi ngingo iri mu masezerano y'amahoro hazasinywa amasezerano yihariye mu by'ubukungu. Niba mubyibuka neza yagize ati azaba ari amasezerano yihariye bya bindi by'ubufatanye hagati y'impande zombi, kongerera agaciro amabuye y'agaciro biracyaganirwaho. Turizera ko n'impuguke zizumvikana kuri aya masezerano kugira ngo azashyirweho umukono mu bihe biri imbere. Gusa icyo twamenya ni kimwe, byitezwe ko amahame mu by'ubufatanye mu by'ubukungu, aya mahame ariyo azashingirwaho mu gusinya amasezerano y'ubufatanye mu by'ubukungu nk'uko byagenze ku masezerano
nk'uko byagenze ku masezerano y'amahoro hagati ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, u Rwanda na Washington, nk'uko byagenze ku masezerano y'amahoro ya Washington. Ni amasezerano areba impande zombi, u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Benshi baribaza niba aya masezerano n'aya mahame mu by'ubukungu yifuzwa aramutse ashyizwe mu bikorwa koko umubano mwiza w'u Rwanda mu by'ubukungu na politiki ndetse n'imigenderanire wakomeza gusugira. Niba niko nawe ubyibaza, reka tuganire muri comment. Ubwo tuvuze kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda, reka tuvugeho gato ko Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump yongeye kumvikana avuga ko uyu we ngo yarangije intambara yari imaze imyaka myinshi mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Intambara ngo yari imaze imyaka myinshi. Trump rero akavuga ko kuba yarayirangije akwiriye igihembo cyo kumwubaha pe akabyubahirwa. Yabigarutseho ku cyumweru ku ya 3 Kanama 2025 ni mu butumwa yaranyujije kuri rwa rubuga rwe ruzwi nka Truth Social. Mu butumwa yanditse, Trump yabwanditse asubiza umunyamakuru akaba n'umwanditsi w'ibitabo Charlemagne de Gaulle ukunze kumwibasira no kunenga politike ye. Uyu mugabo akunze kunenga uko Trump yitwara, ibyemezo afata ku bijyanye n'abimukira n'ivanguraruhu, ndetse agashimangira ko ntacyo uyu munyapolitike yigeze akora ngo ahindure ubuzima bw'abirabura cyane cyane bo muri Amerika. Aha rero mu gusubiza Charlemagne, Trump yavuze ko adakwiriye kugira icyo amuvugaho kuko atazi ibigwi bye bigendanye n'iby'ibanze yakoze cyane cyane muri politiki. Atanga urugero nko kurangiza intambara 5 zirimo yari imaze imyaka 31 hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho abantu miliyoni 7 ngo bapfuye, hakaba nta herezo ryari rihari rigaragara ryo kurangiza iyi ntambara. Trump ubwe avuga ko intambara yayirangije. Nubwo Trump atangaza ibi, ibinyamakuru byinshi byo mu Rwanda birimo n'Igihe byandika ko nta ntambara iri hagati ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda, ahubwo igihari Amerika iri kugerageza gutanga ari umusanzu cyane cyane mu gukemura amakimbirane, ikibazo cy'umwuka mubi uri hagati y'ibihugu byombi, cyane cyane ikibazo cyaturutse ku mutekano muke uri mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iki kibazo cy'umwuka mubi kikaba gishingiye ahanini ku mutwe w'iterabwoba wa FDLR wiganjemo abagize uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994, bahawe rugari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndetse ngo bakaba bakomeje imigambi yo gushaka gutera u Rwanda. Uruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo rushinja u Rwanda gukorana n'ihuriro FC, rushinja u Rwanda gukorana n'ihuriro AFCM23 kugeza ubu rigenzura ibice byo mu burasirazuba bw'iki gihugu. Ibyo ariko ni ibirego u Rwanda rwahakanye inshuro nyinshi, rushimangira ko M23 ari abanyekongo bavuga ikinyarwanda biguye intwaro kubera ihohoterwa n'ihezwa bakorerwa n'ubuyobozi bw'igihugu cyabo. Tukiraho kwa 27 Kamena 2025 nibwo u Rwanda nk'uko twabivuze na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo byashyize umukono ku masezerano y'amahoro bigizwemo uruhare n'igihugu cy'igihangange Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibyo ntawe ubihakana. Aya masezerano y'amahoro ariko yasinyiwe Washington yaragizwe n'ingingo ebyiri nyamukuru: gusenya umutwe w'iterabwoba wa FDLR ubangamiye umutekano w'u Rwanda n'akarere muri rusange, no gukuraho ingamba z'ubwirinzi u Rwanda rwashyizeho. Gusenya FDLR no gukumira ingamba z'ubwirinzi bagaragaza ko bizashingira kuri gahunda ihuriweho kwa 31 Ukwakira 2024 yateguriwe mu biganiro bya Rwanda byahuzaga intumwa z'u Rwanda n'iza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo biyobowe na Angola. Icyo gihe byari biyobowe na Angola. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Ambasaderi Olivier Nduhungirehe yavuze ko hari inama ziteganyijwe cyane cyane mu minsi iri imbere ya vuba zizafasha kumenya neza ko ibi bikorwa bikubiye muri aya masezerano bizakurikirana. Icyo gihe ababyibuka yavuze ko hari inama iteganyijwe kuri uyu munsi ngo ni ku itariki ya 4 Kanama i Washington, ariko nyuma yaho ngo hazaba n'izindi nama zizabera mu Rwanda no muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo basimburana. Izo nama rero ngo nizo zizashyira ku murongo ibikorwa bizakorwa kuri iyi gahunda yo gusenya FDLR ifite ingengabitekerezo yayo y'imyaka 90. Hari n'indi minsi 30 yiyongeraho
yo gushyira ibintu ku murongo, ariko iminsi y'ibyo bikorwa muri rusange yo gusenya FDLR ni iminsi 90. Nuko bimeze iby'u Rwanda, Amerika na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Benshi bifuza ko umutekano wifuzwa hagati y'ibihugu byombi n'umubano mwiza wasugira, bityo abaturage bagakomeza guhahirana. Ese agatotsi kamaze igihe mu mubano hagati ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda kaba kageze ku iherezo? Ndabashimiye. Iyi niyo ngingo y'uyu munsi twadufite kuri uyu munsi wa none. Turakanda subscribe na ukamenyetso kanditseho subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video n'andi makuru utasanga ahandi. Twishimira ko mubana natwe. Bye.